n'umugore Imana yibutse mu gihe gikwiye, yampaye kubyara abana nari mbakeneye mu gihe cy'imyaka 17 nari maje ntegereje. Urumva, nari ngiye kwica isezerano umugambi mwiza Imana yari mfiteho. Ntushobora kumva ko icyo gihe nari ngiye kuraguza kandi ntwite. Byari byo cyane. Ushobora kubyumva. Nari ngiye kuraguza kandi ntwite. Bivuze ngo icyo gihe iyo ngenda nkaraguza, hanyuma nkagarukana n'ayo mafuti yabo batanga imiti cyangwa y'amazi, sinzi uko bimera. Bananciye n'amafaranga. Ubwo bivuze yuko nari kuzana inkuru nziza yo kuvuga yuko umupfumu yampaye urubyaro. Ubwo kumpa urubyaro nanjye no kurangira abandi yuko wa muntu atanga urubyaro. Uribaza. Ariko Imana ni umukozi w'umuhanga. Yangaruriye ku nkombe. Yesu nashimwe. Yangaruriye ku nkombe nk'uko wabona ahangaha ukabona ugiye nko kurundukayo. Urumva byari kwitirirwa umupfumu. Twabonye Imana idutabara. Ntabwo njye numva n'ubu mbimenyera. Umunsi ku wundi mbona ari bishyashya. Iyo nibutse imirimo Imana yadukoreye, ntabwo yaduciye ko turi beza cyangwa dukiranuka. Nta na gato. Imana yaradutabaye kubw'ubuntu bwayo n'imbaraga zayo. Imana irantabara, indi ndakuraguza ko mu bapfumu ko mafuti. Imana iduhereza abana b'isezerano. Iduhereza abana b'umugisha. Ubona ukavuga ngo Mana, ndagushimira yuko bavuye mu gise cyawe. Ukabareba ukavuga uti Mana, ndagushimira yuko wandinze kwandavura. Icyo nabwira abantu uyu munsi bategereje, birinde kwandavura. Ndatakambye Mana nkuru y'igitinyiro, Mana nzima, Mana yumva, Mana ireba. Ndatakambye ngo ubarengere Mana. Kubera z'umusonga wabyo, z'umushari wabyo, mwami. Tabara ubwoko bwawe. Mwakutaha igihe nk'iki tuzumva imirimo myiza wakoreye ubwoko bwawe. Mana aho zaba ndizahagushimisha umutima wanjye. Zarambura ibiganza byanjye. Mwami Imana ngushime. Zatuza akanwa kanjye kuri uwo mwami. Nshuti bakunzi ba Iyobokamana TV, turabasuhuje mu izina rya Yesu. Ani kwa ko nimumenyere ko tugira gutya tukazana abantu batandukanye, maze tukabasha kuganira nabo, bakaduha ijambo ry'Imana, bakaduha ubuhamya, bakatuganiriza mu buryo butandukanye. Byose n'ibiganiro byivuga butumwa nyine, kuko niryo dukora. Murabona ko turi kumwe rero n'umutumirwa wacu, niwe tugiye kuganira. Ntabwo ari mushyashya kuri YouTube cyangwa ku mbuga nkoranyambaga akorera Imana. Cyokoze ni mushyashya ku Iyobokamana TV. Umuntu ufite ubuhamya bukomeye, n'umuntu Imana yagiriye neza, n'umuntu w'umuvuga butumwa mwiza cyane. Ndabizi neza ko muri bumukunde kandi muzarushaho no kumukunda. Reka rero tumuhereze ikaze. Mwiriwe neza kandi muraho, murakomeye. Uraho cyane Joel. Amakuru ni meza. Wow, tubaha ikaze ku Iyobokamana TV. Twishimiye cyane kuba tugiye kuganira namwe. Mani baho umugisha cyane. Nitwa Annety Ngondo. Umugabo wanjye yitwa Ngondo. Dufite abana babiri, umuhungu n'umukobwa. Imana yatugiriye neza, twabonye ukuboko kwayo no gukomera kwayo. Amen. Annety ni umumama w'abana babiri, ni umukristo muri he torero cyangwa imyizerere ye? Urakoze cyane. Ndi umukristo muri Eglise Anglikane muri paruwasi ya Remera. Muri bamwe bashumba banshumbye, muri bamwe muzi harimo Antoine Rutayisire, ziko abantu benshi cyane cyane mu ivuga butumwa baramuzi. Ni senior pastor wanjye. Ni byiza cyane. Annety, tugiye kuganira. Hari principe nkunda gukoresha mu biganiro byanjye byinshi, cyane cyane iyo nshaka yuko umuntu yinjira mu buryo bwo kuduhereza testimony cyangwa ubuhamya bwe. Ariko iravuga ngo iyo Imana ishaka kugukoresha ibintu bikomeye, irabanza ikakunyuza mu bikomeye ikagukomeza kugira ngo uzabone uko ukomeza abandi. None Annety ni muntu ki? Yabayeho gute? Ubuhamya bwe ni ubuhe? Byose muze kugenda mubituramburira kugira
kugira ngo abantu nyine bagende bafashwa bumva yuko nta hantu kuri Imana idakura nta nakure itageze umuntu. Urakoze cyane Imana iguhe umugisha kumbaza icyo kibazo. Annety ni umuntu Imana yagiriye neza. N'umuntu n'umugore Imana yibutse mu gihe gikwiye. Yampaye kubyara abana nari mbakeneye mu gihe cy'imyaka 17 nari maje ntegereje, hanyuma bitarakunze yuko tubona urubyaro n'umutwaro wanjye, ariko Imana yo mu ijuru itagibura kubigenziza kutwibuka mu gihe gikwiduhereza abana nyuma y'iyo myaka n'ayo mezi. Mu bintu wari uvuze ngo Imana ijya kugukoresha ibikomeye, hari ibyo uba wibuka yaba yaragukoreye ukabona ko muri ibyo bihari Imana ikomeye. Mu bintu Imana yakoze bikomeye naho yadukuye hari hakomeye. Imana yadukijije igitutsi cy'ubugumba, twari tumaranye iminsi twari tumenyereye cyari cyarabaye nk'ihame, ariko twabonye ukuboko kw'Imana tubona ineza yayo. Imana iradutabara iduhereza kubyara abahungu n'abakobwa. Ubu turashima Umwami Imana. Amen. Muri icyo gihe cy'ubugumba umuntu ahuramo n'ibintu byinshi, amagambo, ibigeragezo n'intambara nyinshi, n'ibiki wibuka cyangwa byari bimeze gute wenda ku buryo umumama uri kugeragezwa nk'uko ari kureba kino kiganiro, niyumva kino kiganiro turi kugirana ari buze gusubizwa mu imbaraga akamenya ngo burya yatabaye Madame Annety nanjye byanze bikunze izana. Mu bigeragezo twahuye nabyo bikomeye byo kumara iyo myaka yose tutari twabyara, twahuye n'ibintu byinshi bitandukanye, byinshi byinshi byinshi. Umwaka wa mbere, wa kabiri, kugeza kuri iyo myaka 17 twagiye duhuriramo n'ibintu bitari byiza. Ariko kimwe cyo nshobora gukomeresha yenda nk'abantu bategereje urubyaro batari barubona, nuko umugore n'umugabo bo ubwabo bashobora kubana mu kigeragezo barimo bakagihurizamo, umwe ntaterane mugenzi we mu bihe bibi. Mu bintu bimwe byashoboje ikigeragezo cyangwa mu bintu byadushoboje ikigeragezo twanyuzemo, nuko agiyewe n'umugabo wanjye twashoboye guhuza icyo kigeragezo tukagihagararanamo neza. Kuko iyo ugihagazemo wenyine ufite na mugenzi wawe kugira ngo agufashe ahubwo akagusonga, ibyo ni bibi cyane. No kugira ngo Imana izagutabare, gutabara rimwe waraguye isari nk'uko ijambo ry'Imana ribivuga. Ariko muri bimwe byadufashije nuko Imana yadufashije guhuza, tugahuza tukirinda buri umwe kwitana ba mwana na mugenzi we, tugahagarara mu mwanya umwe tugategereza ko Imana idutabara. Icyo nababwira rero nuko umuntu atahura n'ikigeragezo ngo aterwe narangiza nawe ubwe yiteri. Ngo uhure n'ikigeragezo wiyange, kandi n'ubundi n'ikigeragezo nicyo kitakoroheye. Usange wariyanze, ntugishaka no kuvuga, ntugishaka no kugera naho abandi bari, ntugishaka ibintu ibyo ari byo byose, warabihaze, warabihuzwe. Ariko mu by'ukuri nibyo turi abanyantege nkeya, turi abanyamubiri. Ariko mu ntambara urwana uyu munsi wa none, mu rugamba nk'urwo ngurwo ufite nk'urwo twari dufite, nuko ushobora kugerageza kumva yuko nta cyaha wakoze, nta cyaha wakoze mu bigeragezo urimo, nta nubwo wabihisemo. Ubwo rero Imana yemeye yuko biba, wowe icyo ngusaba nuko wahagarara mu mwanya ugasenga Imana, kandi ntiwiyange, kandi ntiwumve yuko ubwo byagenze bityo ari iherezo ry'ubuzima. Uyu munsi wa none Imana ihindura ibintu, ibihindura ibintu, ugasanga uko ibintu byari bimeze birongeye birahindutse, chapter ibaye nshyashya, ugasanga wari ingumba ni nyina w'abana. Ibyo ndabivuga kubera ko nabibonye, nabibonesheje amaso yanjye, aho akanwa kavugaga bimwe kakongera kagahinduka kakajyamo ibindi. Yesu nashimwe cyane. Twabonye Imana rero mu buryo bukomeye cyane. Imana ni nziza, Imana irahambaye, Imana iteye ubwoba. Ariko wibaze ngo uyu munsi iragutabara igukuye hehe? Uyu munsi iragutabara igusanze mu biki? Uyu munsi iragutabara igusanze gutegerezanya kungana iki, kwizera kungana iki? Icyo nababwira nuko bizere Imana, kuko twarayizeye kandi tugirira neza. Kandi mu by'ukuri kwa muganga bari baratubwiye ko kubyara bidakunda, kubyara ko bigoranye, ariko ko bishobora kuzashoboka.
ariko nta mpamvu ya yindi fatika bashobora kukwereka ngo bakubwire ngo ni impamvu kubuza kubyara ariko ibintu byose twageze aho turabihagarika duhagarika no kwivuza byose turabyihorera dutumbira imana yo mwijuru twabayeho dusenga twinginga imana twitakambira hari ukuntu umuntu abasenga ababayeho mu buzima bwa gikristo ariko noneho ikigeragezo noneho kikaza kikagusunikira mu gusenga cyane kikagusunikira mu kwizera kwanjye uyu munsi navuga ngo usenga kwanjye gusunikiye gushingiye ku kigeragezo nagize iyo nza kuba ntaragize kino kigeragezo ntago nibaza yuko urwego ngeze ku uyu munsi nzimana yuko ari rwo nakabaye ndiho ariko imana igibyemera kugira ngo tuzavuge imirimo yayo kugira ngo tuzakomeze abababaye mu gihe nk'icyo ngicyo twari turimo Yesu nashimwe cyane rero navuga ngo ntibatentebuke ntibacike intege ntibareke kwizera kuko ngo iyi mfatiro zisenyutse bibiliya iravuga ngo ese niba mfatiro zisenyutse umukiranutsi yakora iki ese mu mwanya urimo urumukiranutsi imfatiro niba zisenyutse zigasenyuka imbaraga zikarangira umutima ugacika intege y'amagambo akaba menshi akakugota gisuzuguriro kikagwira byinshi ariko se wowe uhagaze mu mwanya imana igushakamo ese ntiwihebye hanyuma kwiheba kugatera gukora ibindi bintu byangwa n'amaso y'imana igihe cyo gutabarwa cyawe kikazagera waravuye mu mwanya imana yashaka kugutabariramo twagiye duhura rero n'inzitizi nyinshi ariko kimwe cyo cyashoboye gutuma tunesha nuko twebwe ubwacu twari duhuje kandi kindi nuko twategereje imana ngo turengere ukomuje ku kintu nari ngiye kubaza ubona nk'umuvuga butumwa ni iyihe nyungu imana ikura mu kugerageza uwishaka kuzakoresha abantu benshi bakorera imana yuganiriye nabo umuntu ukabona no muvuga butumwa ukabona ano umuntu nyine uri kugikumba k'inkima cy'Imana nyine ayisenga ayishimikiriye akenshi akunda kuba afite ibigeragezo yanyuzemo mubona ari iyihe nyungu Imana ikura mu kugerageza uwishaka kuzakora inyungu mbona Imana ibona mu bigeragezo abantu bahura nabyo nuko akenshi ibinyigisho y'abandi uko yitageragejwe iyo umuntu atashonje ntabwo ashobora kuba ari inkuru z'abantu bashonje iyo utabaye ingumba ntabwo ushobora kuvuga inkuru z'ubugumba kuko ntazuzi ariko mbona ko Imana yemera yuko bitubaho noneho kugira ngo twebwe tuzabera abandi inyigisho tuzabera abandi urugero rwiza mbona ari iyo mpamvu Imana yemera yuko bibaho kuko nta kintu na kimwe Imana yemera nta kintu na kimwe kiba Imana itakemeye iyi cyemeye bivuze ngo haba hari impamvu niyo mpamvu nakubwiraga ngo iyo ntaza kuba ingumba ntago uyu munsi nari kuba ndimo kubwira ingumba ngo nizihumure mu ijuru hari imana ntago uwo musonga ntago nari kuba nkuzi niyo mpamvu rero imana yemeye yuko iriya myaka yose ibaho tugategereza kandi tukamenya n'imana hari igihe imana ireka ibyo bigeragezo bikakubaho kugira ngo nayimenye kuko iyo ndebye nk'uburyo bw'imisengere yanjye mbere y'ubugumba ntago bwari bumeze nk'uyu munsi cyangwa se ntago bwari bumeze nko mu gihe cy'ubugumba hagati oya ikigeragezo rero cyansunikiye mu gushaka imana kinsunikira mu gushaka kuyimenya mu buryo burushijeho kandi umunsi kuwundi ngendamo ni neza yayo rero niyo nyungu mbona imana ifite mu bigeragezo byacu kuko ibigeragezo byacu bihumuriza abandi bigatuma abandi bongera kumenya ko mu ijuru hari imana ni byiza cyane uyu ni Mdme Annety turimo tugenda tuganira murumva ko afite ubuhamya bwiza kandi burimo inyigisho ikomeye n'ubukomeza kubukurikira uri buze kunguka ibintu byinshi ahana yari afite bamukeba yakundaga kumusonga cyane akamwereka ko nta gaciro akamwereka ko nta mumaro wamaze kubera yuko atarabyara ariko nyamara ntibimubuze yuko uko umwaka washiraga yaga ishiro gushima imana muri icyo kigiye muri ibyo bibigeragezo nta gihe cyaba cyarageze ngo wumve ucitse intege utentebutse dore ka kenshi umuntu afite ibigeragezo nk'ibyo ngibyo abahanura bo cyangwa imana ibivuga ati humura nzatanga urubyaro bizagenda gutya bakabivuga umwaka wa mbere ibiri itatu ine itanu itandatu irindwi umunani icyenda kuwa cumi imana ikigaragaza nta gihe waba warigeze uvuga ati ukoko iyi ni imana twizeye ngo wumve ugize gutentebuka ntiwagishiro gushima igihe cyo kubona mukeba
ntabwo cyabuze n'igihe cyo gucika intege ntabwo cyabuze kuko imyaka 10 ntabwo ari ikintu urugendo rurerure cyane iyo ushaka kumenya ko ari imyaka myinshi ureba umwana ufite imyaka 10 ukuntu abangana satani rero ajya atuma icyo gisuzuguriro kikubaho ariko muri bimwe byatumye nshobora gucika intege intege narazicitse baze no kuzicika mugenzi wanjye akankomeza umugabo akankomeza akambwira ati buriya imana izageraho ngahita bari duhereza abana ariko nabona imyaka kwirimo igenda abantu mugahura bakakubwira bati se Annety n'ubu ntabwo urabyara n'ubu uracyategereje ukababwira uti nuko nyine ndacyategereje ariko mu byukuri ukabivugisha umunwa ariko umutima wumva utariyo ukabivuga ko utegereje ariko wumva nta byiringiro ufite kuko buriya iyi byiringiro bimaze kugera aho bigera mu myaka 10 nta kintu cyari cyakoreka abahanuzi uhura nabo baza bakakubeshya baza bakakubwira bati igihe nk'iki uzaba ufite umwana abaguca amafaranga abaguca amatike ngo baje ko musengana ibintu nk'ibyo rwaserera nyinshi cyane iyo rwaserera rero nagiye impuraya nayo kenshi buriya abagabo kenshi ntabwo izo rwaserera bahura nazo kubera ko nta muntu upfa kubatinyuka ariko abagore bo bagenda bahura n'ibyo bintu kenshi kubera ko noneho tugira no gusabana cyane usanga nyine abantu bakwibonamo ntibagutinye bigatuma umuntu ashobora kukubwira ibintu ibyo ari byo byose ariko abo bahanuzi ntabwo bigeze babura ko barabonetse baraza kenshi umuntu akaza akakubwira kubera ko azi ikibazo cyawe ufite akavuga ati ariko dusenze gutya byagenda gutya dusenganye mugiriye prayer mountain cyangwa akanya cyane rwose tuzana amatike akaza ukayashaka rega ntabwo wareka kuyashaka kuko nabonye ikintu gikomera cyane ni ukubura abana ushobora gusonza ushobora kugira ibindi bibazo by'ubukene n'ubushomeri ariko ibyo byose iyo ufite abana uba wumva muri we harimo ihumure rero kutagira abana nabonye ari ikintu cy'ingora abahizi cyane gikomeye noneho ugategereza ukageraho abahanuzi wumva ubarambiwe wumva ibyabo utagishaka no kubyumva hakaduka noneho n'abapfumu umuntu akaza akakubwira ati rero hariya hari umupfumu kandi ushobora kujyayo akaguhereza imiti koko ukabyara urwo rugero narwo twarugezeho wigeze ujya mu bapfumu nari ngiye kujyayo habura gatoya kuko ndibuka ko umuntu wari wunjyane kuraguza twari twahanye gahunda duhana n'umunsi ni umukecuru w'inshuti ya mama yari yandangiye umupfumu ngo mwiza cyane utanga urubyaro agatanga n'akazi agatanga n'ibintu byose noneho umunsi twari bujyane kuraguza kuko yari yambwiye ati rero uwo mupfumu atuye Nyarutarama ntabwo nari nigeze nishyiramo yuko abantu b'abasirimu nabo baragura ntabwo numvaga yuko abantu batuye ahantu heza kuko nari nzi ko abapfumu n'ubundi baba ahantu habi hafi kameze nabi ntabwo rero nari nzi ko na za Nyarutarama hashobora kubonekayo abantu nabo baragura nuko noneho ibaze n'ukuri cyane noneho umukecuru duhana gahunda yuko koko nzajya kuraguza turabyemeranya hanyuma igihe cyo kujya kuraguza kigeze ndibuka ko twari twahanye ngira ngo gahunda yuko tuzajyana nko ku wa kane hanyuma ninjoro nza gusenga Imana ndayibwira nti Imana rero ngiye kuraguza kandi nakubwiye ko nindaguza ntazagushima kuko ntabwo najya gushima umwana nakuye mu bapfumu ariko nari narayibwiye nti Imana nungirira neza ukampa gutwita no kubyara neza ntaragushe nzagushima isi n'ijuru bibimenye ariko nintera intambwe yo kujya mu bapfumu ntabwo nzajya mu rusengero ngo nshime wowe Imana nshime umwana w'ipfunwe kuko numvaga ari umwana w'ipfunwe udaturutse mu buryo bwiza Imana itanga noneho Imana ni umukozi w'umuhanga cyane Imana iratabara n'igitangaza burya aho kwiheba k'umuntu kurangiriye niwe imbaraga z'Imana zitangirira Imana n'igitangaza iratuzi cyane ku buryo ibyacu bizi kuruta uko twebwe tubimenya ngira ngo ahari yabonye yuko ngiye kuraguza koko
rwose umukecuru twari twavuganye nabwiye n'umuntu w'inshuti yanjye wo kumperekeza umugabo n'umugore twari duturanye ndababwira nti rero nzajya kuraguza muzamfashe muzamperekeze kuko ntabwo nzi uko baraguza sinza aho nzaca bati nta kibazo tuzaguherekeza numva n'inshuti zanjye babaye basani barande none se ariko ntiwabarenganye ntabwo wabarenganye mu byukuri ntabwo banyangaga ariko bumvaga bifuza yuko inshuti yabo rwose yatwitika byara noneho ubwo ndimo gusenga ninjoro n'umubabaro mwinshi cyane n'agahinda n'amarira menshi tubwira imana rero mana ndagiye giye kuraguza koko ariko uburyo bwanjye nawe nibw'imishimire ntabwo nzi uko buzagenda noneho ijwi riza muri yewe rirambwira ngo ntujyeyo ngo ntujyeyo noneho ndangije kwa kundi umuntu yumva urimo kwibaza ukisubiza ariko usubizanya n'irindi ijwi utareba utanumva noneho undi mutima urambwira ngo se ngo nutajyayo kwa mukecuru naze uraza kumubwira ngo iki noneho ijwi rirambwira ngo naza ngo umubwire yuko watwise hanyuma se nategereza se ko ntwita nkabibura ngo uzamubwire ngo inda yavuyemo ngo kandi ngo ubwo inda yavuyemo ngo nzongera ntwite n'iyindi urabyumva ubwo n'ijwi mwa ry'uwumvaga cyane uganiraga n'imana nsubiranya n'umuntu gutyo ntareba ariko mvuga akansubiza noneho ibyo numvise nibyo nakoze koko bwarakeye mu gitondo ndihanagura amarira ngenda njya ku kazi hanyuma bashuti banjye bambajije bati gahunda saneti yagenze gute ndababwira nti gahunda yahindutse nzababwira bari babizi ko nane ababwira umba bari bafite gahunda bari babizi ko bari bumerekeze noneho ndababwira ngo gahunda yahindutse nzababwira iyindi gahunda ikurikiye Imana ukuntu ari umukozi w'umuhanga wa mukecuru ntabwo yaje ntabwo ushobora kubyibaza ubu nibwo njya mbitekereza nkavuga nti ariko wa mukecuru kuki ataje noneho umukecuru ntiyaza ndagenda njya ku kazi nk'ibisanzwe ariko nkahora n'ubwoba wo kuvuga ngo naza nzamubwira ngo iki naza nzamubwira ngo iki angirira neza umukecuru ntiyaza noneho kujya kuraguza bipfa gutyo sinajya kuraguza ariko imana iteye ubwoba satani ajya dutega umutego hanyuma wadushibukana akatwigarika arakoshya hanyuma wowe wakwemera koshywa igihe cyagera ibintu bikazamwitirwa kandi nta ruhare yabigizemo urumva nari ngiye kwica isezerano umugambi mwiza imana yari mfiteho ntushobora kumva ko icyo gihe nari ngiye kuraguza kandi ntwite byari byo cyane ushobora kubyumva nari ngiye kuraguza kandi ntwite bivuze ngo icyo gihe iyo ngenda nkaraguza hanyuma nkagarukana n'ayo mafuti yabo batanga imiti cyangwa y'amazi sinzi uko bimera bananciye n'amafaranga ubwo bivuze yuko nari kuzana inkuru nziza yo kuvuga yuko umupfumu yampaye urubyaro ubwo kumpa urubyaro nanjye no kurangira abandi yuko wa muntu atanga urubyaro uribaza ariko imana ni umukozi w'umuhanga yangaruriye ku nkombe yesu nashimwe yangaruriye ku nkombe nk'uko wabona aha ngaha ukabona ugiye nko kurundukayo urumva byari kwitirirwa umupfumu rero aha ngaha nakuyemo isomo ryo kuvuga ngo reka turindire reka dutegereze naho imana itabikora natwe tumere nka daniyeli ngo naho utankiza naho uyu munsi imana itagukiza ariko ntiwemere gupfukamira ibigirwamana rero ni isomo rikomeye cyane ryo kuvuga ngo naho imana uyu munsi itaduha ariko duhagarare mu mwanya wo gukiranuka aho igushatse ihagusange hahandi kuri wa musozi utegererejeho niza kugutabara ihagusange ariko kenshi usanga ba penina badusunikira mu bigeragezo noneho yagusunikira mu bigeragezo nawe ukemera ibyo bigeragezo bikakurusha imbaraga ukagira umugabo ikigeragezo mukakibanamo ntacyumve neza noneho nawe ubwe agatangira kugusonga akaba ari ukubera mukeba kuruta abandi bo hanze ariko iyo ugize amahirwe ukabana na mugenzi wawe mu kigeragezo mukabibanamo neza akakumva ukamwumva mugategereza ijuru nta kabuza imana iratabara
n'ukuri twabonye ukuboko kw'Imana. Twabonye Imana ikora imirimo n'ibikomeye. Twabonye Imana idutabara. Ntabwo njye numva n'ubu mbimenyera. Umunsi ku wundi mbona ari bishyashya. Iyo nibutse imirimo Imana yadukoreye, ntabwo yaduciye ko turi beza cyangwa dukiranuka. Na gato. Imana yaradutabaye kubw'ubuntu bwayo n'imbaraga zayo. Imana irantabara, indi ndakuraguza kuko ko mu bapfumu ko mafuti. Imana iduhereza abana bisezerano. Iduhereza abana b'umugisha. Ubona ukavuga ngo Mana ndagushimira yuko wabavuye mu gise cyawe. Ukabareba ukavuga uti Mana ndagushimira yuko wandinze kwandavura. Icyo nabwira abantu uyu munsi bategereje birinde kwandavura. Birinde kwandavura bategereza Imana. Uko byagenda kose Imana irumva. Irumva kandi irakora kandi irashoboye. Nta na kimwe kinaniye mu bumana bwayo. Nta nacyo pe. Ngo yigeze ibwira Abrahamu biramubwira ngo ese ngo hari ikinanira Imana. Mu gihe cyayo cyagenwe Imana irakurengera. Imana iragutabara. Urugendo rw'imyaka 10 n'amezi 7 rw'ubugumba bwa mbere y'ubutayu bukomeye. Bukomeye. Bukomeye ariko nabonye Imana. Narayibwiye ngo Mana uko nzabona uburyo nzajya mvuga imirimo yawe. Kuko nabuze ubundi buryo bwo kwikurira ubwatsi. Nabuze ubundi buryo bwo kwishimamo. Yantabaye nari mbikeneye. Kandi namaze kumenya ko niya itantabara ntacyo nari kuyikora. Ngi Imana ntinegurizwa izuru niko ijambo ry'Imana rivuga. Iyo ndebye rero uburyo yantabayemo mbona ko ari ubuntu bugeretse ku bundi yangiriye. Yangiriye. Narayibwiye nti Imana numpereza gutwita. Ubwo abandi bagushima barabyaye nge zagushima ntwite. Kuko numvaga gutwita kuri nge nkumva ariho hari igitangaza gikomeye kuruta kubyara. Avuga nti byari byo byose ni ntwita nzanabyara numvaga mfite kwizera ko nzabyara ariko gutwita niko numvaga mbona ko ari ikibazo gikomeye cyane ariko mpigira Imana imihigo ndayibwira ngo Mana nimara kubona ntwite nzagushima kandi kindi ntabwo ishimwe ryawe rizava mu kanwa kanjye iteka. Ubu buryo bwo gutanga ubuhamya abenshi barabuzi benshi barabwumvise bo dusengana barabuzi barabureba umunsi ku wundi nange mwivuga butumwa ryanjye sinshobora kureka kubivuga ntabwo bijya bindambira binkoza n'isoni kubera ko Imana yangiriye neza. Imana yangiriye neza Imana imperezi cyo kuvuga uyu munsi wa none iyo nza kuba nkiringumba ntabwo mbafite ikintu cyo kuvuga. Usibye gutungwa na marira ukiriranwa marira ukararira marira naho ubundi ntago mba mfite ikintu cyo kuvuga ngo ndavuga ntacyo ariko kuko umwami Imana zantabara Yesu nashimwe ngo kuko umwami Imana zantabara ngo nicyo gituma ntamwara Yesu ashimwe ngo nicyo gituma ntamwara ngo kumaso hanjye hagakomera hakamera nk'urutare ndashima Imana. Ndashima Imana ku buryo bukomeye. Mwami Imana yarantabaye. Imana yangiriye neza. Mbona ukuboko kwayo mbona ineza yayo. Intabara atari uko nkiranuka, intabara atari uko ndi mwiza. Intabara kubwa imbabazi gusa. Kugira ngo abantu bazumve gukomera kwayo. Nahisemo rero kuvuga imirimo y'Imana. Ngo buruko Imana izajya ishoboza zajya kuvuga ineza Imana yangiriye njyambwira abo tubana n'abo dusengana kenshi nkababwira ngo ntibazandambirwe ntibazandamirwe kunyumva ntibazandamirwe kundeba kuko jyewe mba ndimo guhigura umuhigo wo kubwira Imana ngo Mana na bya bindi wakoze ndacyabyibuka kuko mbibona ko ari bishya. Uyu munsi umwana wanjye w'imfura afite imyaka 10 n'amezi. Undi afite imyaka 8. Iyo mbabona mu buryo bukomeye cyane.
mbabona mu isura nshyashya buri munsi y'imirimo y'Imana itangaje, mbabona mu isura idasanzwe, ariko nkavuga ngo Mana buruko nzajya mbona uburyo nzajya mvuga ineza wangiriye. Imana yaradutabaye, Imana iratwiyereka, Imana idukiza urubwa, Imana idukiza igitutsi cy'ubugumba, tubona imirimo yayo ihambaye. Nuko nahisemo kuvuga Imana, kuyibwira abihebye, kuyibwira barambiwe, kuyibwira biyanze, nkababwira ngo uko biri kose nibyo nabyo murimo Imana irabizi kandi basha kubigenza neza, nta na kimwe kinaniye. Ibyayo iyo igihe cyagenwe kigeze iravuga gusa rimwe bigatungana. Ndashima Imana ko yavuze iwacu bigatungana. Murumva ko ubu ni ubuhamya bwiza, ni ubuhamya busubizamo umuntu wese imbaraga. Mama, hari ikintu wakomojeho uvuga ko muri icyo gihe wari uri muri ubwo butayu wahuye n'abahanuzi b'ibinyoma benshi, niki wabwira abantu bahanurirwa muri iki gihe, ndetse ni niki wabwira abantu Imana yahaye impano z'ubuhanuzi nyamara bakaba baramaje gutana bakazikoresha mu nyungu zabo bakirirwa babeshya abantu b'Imana? Imana iguha umugisha cyane. Icyo nabwira abantu bahanurirwa, abahanuzi b'ukuri barahari, abakozi b'Imana barahari, ariko n'abahanura ibinyoma nabo barahari. Gusa kimwe cyo nabonye ni uko ijambo ry'Imana nasomye muri Yesaya 66 umurongo wa 9 havuga ngo Imana niyo ituma dutwita, ngo ni nayo ituma tubyara. Ngo se ngo nabaza ibinda, ndagira ngo mbwire abategereje kubona abana, mbabwire ngo Imana yo mu ijuru niyo ituma dutwita, kandi ngo ntabwo izatuza ibinda. Ibyo ngo nibyibaza, uvuge ngo ese Imana ituma batwita, mu batwita nge ntago ndimo, uwo mugabane w'abatwita nange ndimo, murimo wihanurira uyu munsi wa none. Uvuge ngo mu b'Imana yavuze batwita nange ndi muri abo ngabo, mu b'Imana itazi iby'inda nange ndi muri abo. Wongere uvuge ngo Imana ntabwo irobanura ku butoni, iryo ni ijambo ryayo. Imana ntirobanura ku butoni, ubwo itarobanura ku butoni utegereze ko nawe izakugirira neza, utegereze ko nawe izakwibuka ikaguhereza abana, ikagukura mu butayu urimo gutandukanye. Ubugumba ni bwinshi hanze ahangaha, hari ibibazo byinshi byinshi byinshi, ariko uvuge ngo ese mu gihe cyagenwe hari ikinanira Imana? Niko Imana yabajije Aburahamu. Twigana kwizera kw'abari abantu batubanjirije, kandi ngo Imana y'icyo gihe niyo y'uyu munsi, uko yari iri n'uyu munsi niko iri. Ubwira Imana ngo Mana ese niba mu gihe cyagenwe nta kikunanira, igihe cyanjye cyagenwe ntabwo kiragera, niba kitari cyagera mpa guhagarara nizeye, umpereze kuba mu mwanya ushakamo. Igihe cyo gutabarwa nikigera nta n'umunota nta n'isegonda Imana izagutabara. Amen. Mama, mbere y'uko tugana ku musozo, ndashaka kubasigira iyi minota 10 dusigaranye mugira ikintu mwabwira abantu, yaba mu ijambo ry'Imana, yaba mwumvisha mukunda no kuririmba, ya uburyo bwose mu minota 10 ndashaka kuyibaha nge mvuyemo, kugira ngo abantu babagirireho umugisha, mugira ikintu musoresha abantu ubuhamya bwanyu. Imana iguha umugisha cyane Joeli. Ntabwo nshobora kubura ikintu mbwira ubwoko bw'Imana, cyane kuvuga, cyane cyane kuvuga ku bintu nabonye, kuvuga ku bintu byambayeho. Ariko ndaza kuvuga ku ntwaro nabonye, intwaro yo gusenga. Gusenga niko ntwaro ikomeye nabonye. Ikindi nabonye kwizera ko ari iyindi ntwaro ikomeye cyane. Ikindi nabonye ko umuntu mugenzi wawe mubana ugomba kubana neza, ntimubane mu kigeragezo. Mu kigeragezo mukakibanamo, ariko ntihagire umuntu usunikira undi umupira, hanyuma umupira nibura mwebwe mukawusangira mwembi.
Imana ikazabatabara na mwembi, nta wagiye gucinda inyuma, nta wagiye kuraguza, nta wakoze ibitabapfu. Uyu munsi nuzabona buno buhamya cyangwa se ukabwumva, uzabwira Imana ngo Mana, ndashaka kunyongerera kwizera. Ndashaka kunyongerera kwihangana. Hanyuma kwihangana kukantera gutegereza nizeye, icyo mbahamiriza nuko Imana nabonye ari Imana iriho. Kandi Imana y'icyo gihe nayo y'uyu munsi. Imana yanjye ni nayo Mana yawe. Uyu munsi yabasha kugutabara, uyu munsi yabasha kugutunguza ineza yayo, uyu munsi yabasha kukwibuka. Hana yaragiye ajya kwa Eli umutambyi. Aragenda, Eli aramureba, areba uko asengana umubabaro n'agahinda, akajya yibaza ngo ni umugore wasinze. Hanyuma Ana aza kumubwira yuko atari ugusinda atari n'umugore w'umupfapfa, ahubwo ngo ari amaganya asutse imbere y'Uwiteka. Eli ngo arangije aramubwira ngo nagende umwami Imana amuhereze icyo yamusabye. Uyu munsi nanjye ndifuza ndasenga cyane ngo Imana yangiriye neza, nawe kugirire neza. Imana yantabaye, nawe gutabare. Imana yandebye nka kwa kundi yarebye Hagari ikamureba aho yagendaga mu ishyamba, Sarai yaramwirukanye yaravuye kwa Abrahamu. Iyo Mana yamurebeye mu ruzerero, uyu munsi uruzerero rurimo Imana irugutabariremo. Uyu munsi umubabaro n'agahinda urimo Imana iwukurengereremo. Imana yongere ikwibuke, Imana yongere gutabare. Imana yongere kugarukeho. Shuti zanjye, Imana iriho, kandi Imana irakora, kandi Imana irashoboye. Imana nta na kimwe kiyinanira. Imana ivuga gusa rimwe bigatungana. Igihe cyayo cyagenwe, Imana ikora imirimo n'ibitangaza, abantu bakabibonesha amaso yabo. Ugasanga umuntu ahantu washungerewe niho hantu utabariwe, ahantu wambariye ibicocero niko navuga, ugasanga niho hantu wambariye inkindi. Yesu nashimwe cyane. Imana rero ni umukozi w'umuhanga, kandi Imana irashoboye, Imana igira neza. Ndi umugabo wo guhamya yuko Imana ikora, ndi umugabo wo guhamya yuko Imana ishoboye, ndi umugabo wo guhamya Mana. Ni ukuri munyemerere, munambe ku Mana. Munambe kumana kandi zabatabara. Munambe kumana kandi zabarengera. Ibigira ngo itugwirize ubuhamya bw'ejo hazaza. Nababwiye ngo iyo ntaza kuba narabuze abantu igihe kingana kuriya, uyu munsi ntago nzi ikintu mba ndimo kuvuga mu byukuri. Ariko Imana yarabyemeye kugira ngo uyu munsi ninkubwira ngo Imana ikura ingumba mu bugumba abana bagatamba mu mbuga, ubyumve cyane. Imana yankuye mu bugumba, abana batamba mu mbuga. Yesu nashimwe cyane. Nabonye Imana, mbona imirimo yayo, mbona gukora kwayo. Ndangije ndayisezeranya, ndayibwira ngo Mana, buruko nzajya ngira amahirwe yo kubona uko mvuga imirimo yawe, nzajya mvuga imirimo wangiriye. Iyo mbonye nk'uku nguku, nkabona abambaza, nkabona aho mvuga ubutumwa, nkabona mvuga iby'Imana yakoze, aho navugira iby'Imana yakoze, numva jyewe mba ndimo gukura ubwatsi, kuko mba ndimo guhigura umuhigo w'ibyo nahigiye Imana. Kandi nyamuneka muzirinde kubaho ngaho ngo wibuke ko Imana yakugiriye neza. Nurangiza wumva yarakugiriye neza, ubigira ubwiru. Nta mpamvu zo kugira ibintu ubwiru Imana yakoze, kuko nubigira ubwiru ntabwo abantu bazamenya gukora kw'Imana, ntabwo abantu bazabona imbaraga zayo, ntabwo abantu bazamenya yuko ari Imana ihambaye kandi ishoboye byose. Ariko ushobora kuvuga ukavuga uti Imana nanjye nungirira gutyo, nanjye nzakugirira gutyo. Imana irumva, Imana iratabara. Imana nta na kimwe nabonye idashoboye. Mu bumana bwayo ikora imirimo itangaje. Iyo ni iyo nabonye, haba mu bugumba, haba mu bindi bitandukanye, haba mu ntambara zitandukanye, haba mu bibazo bitandukanye, nabonye ukuboko kw'Imana. Ndayibwira ngo Mana, ibyo ari byo byose wabanye nanjye, ariko ntago nzareka kuvuga imirimo yawe. Reka dusenge Imana. Gusa abantu mwese mutegereje, uvuge ngo uyu murongo uwufate mu mutwe. Uvuge ngo Imana ituma batwita, ni nayo ituma babyara. Ni Yesaya 66, umurongo wa 9. Waba umaze ukwezi kumwe ubikeneye, waba umaze umwaka umwe, waba umaze ibiri, waba umaze myinshi, ariko uvuge ngo Mana mubo watumye batwita
nanjye ndimo ngo kandi ubwo Imana itarobanura ku butoni mbese nawe ushaka ingingo zikurengera ingingo zagiye zimfasha nagiye mfata ijambo ry'Imana nanjye ubwanjye nkihanurira nkavuga nti iri jambo ubwo ryasohotse ntago ryasohokeye ubusa mubo ryasohokeye nanjye ndimo mubo ryavugagaho nanjye ndimo mubatuma babyara nanjye ndabyara niba Imana itarobanura ku butoni uko yagiriye kanaka nanjye basha kungirira neza Imana ibaho umugisha cyane reka dusenge Imana Mana uri mwiza Mana uri nkuru Mana urahambaye Mana nejejwe n'imirimo yawe nejejwe no gukora kwayo kudasanzwe mwami Witeka Mana nyiringabo ndagushimye ko wongere kuncira inzira zo kongera kuvuga imirimo yawe Mana Paulo yabivuze neza aravuga ngo ntabwo ubutumwa bwiza bumukoze isoni Mwami Imana nanjye natuje akanwa kanjye ndavuze ngo ntabwo ubutumwa bwiza bunkoze isoni. Uwiteka Mwami Imana ngo kuko Mwami Imana azantabara. Haleluya. Ngo nicyo gituma ntamwara ngo ku maso hanjye hagakomera hakamera nk'urutare. Mwami nanjye ntabwo mwazwa no kuvuga imirimo yawe kubera ko abantu baye inshuti yanjye. Mana wagize neza, Mana. Wagize neza. Wagize neza mana wagize neza umwana w'umuntu atashobora mana warabishoboye twabonye neza yawe mana twabonye imirimo yawe mana nayindi mana iwanye nawe zagushimisha umutima wanjye iteka ryose uko wangiriye neza Ami, ami. Igihe buri cyo kuvuga mu buryo bukwiriye hari igihe mburi ko gushima ariko mwami uko bishobojwe zanjye vuga ngo mana urashoboye kandi uri mwiza abantu bose bagiye bakwita amazina bitewe n'ibyo wabakoreye naho mwahuriye nanjye nakwise imana yanjye ishoboye byose Ami mana wagiriye neza mboni neza yawe mana kandi ntabwo wigeze uhinduka ntabwo wigeze unanirwa uracyahari uracyari kwa kundi nyemerera mwami sengere data wera abari muri iki cyiciro cy'ubugumba wadukuyemo ami mana ubatabare Watabare Yesu watabare tabare kubye wantabaye cyo wanciye mana ntacyo wanciye ntacyo waciye na kimwe n'ubuntu bugeretse kubundi wagiriye ndabatakambiye mana harabavuye mu byizerwa harabana niwe gusenga harababonye ku iryo tangazo ritabare batari ibyabo mana ariko nguri mana itarobanura ku butoni Ndatakambye mana nkuru y'igitinyiro mana nzima mana yumva mana ireba ndatakambye ngo barengere mana kubera z'umusonga wabyo z'umushari wabyo mwami tabara ubwoko bwawe mwakutaha igihe nk'iki tuzumva imirimo myiza wakoreye ubwoko bwawe mana aho zaba ndizeha gushimisha umutima wanjye zarambura ibiganza byanjye mwami mana ngushime Zatuza kanwa kanjye kuri umwami. Nagushimye, mana, neza yawe ntirondore ku rukundo rwawe ntirugira akagero. Ndakwingize mwami, amatwi yanjye azumva neza wagiriye ubwoko bwawe. Bari mu bigeragezo bitandukanye, bari mu bibazo bitandukanye, mana, ibyo byose urabizi. Kandi ngo ubibanamo natwe. Utuzi mana nguri imana ibasha gukora ibiruta cyane mwami imana mu byo ubasha gukora biruta cyane n'abantu gutuma batwita birimo n'abantu gukizwa birimo mwami imana abantu gutabarwa birimo nguri imana ibasha gukora ibiruta cyane reka ukorera ubwoko bwawe biruta cyane mana mana nyiringabo uwiteka Wahaye icyubahiro mana urambure ibiganza
Yesu urakomeye uri mwiza. Zanezezwa n'inkuru nziza. Zibyo nzumva wabagiriye Mana. Bakozi bawo baho umugisha. Wagirire neza. Mwami Mana, uburyo butumye nongera kuvuga imirimo yawe Mana. Nitangaza amakuru uryo wagure. Uburyo bwose mu buryo bumwe ndetse n'ubundi. Uryagure mwami kugira ngo abantu bawe babone aho bavugira ineza yawe n'urukundo rwawe Mana. Babone aho bavugira gukomera kwawe n'ineza yawe. Mwami nta kindi twavuga. Usibye kwamamaza ubuntu bwawe. Zaburi ya 68, 12:12 ngo umwami Imana yatanze itegeko ngo abagore bamamaze inkuru baba benshi. Ko biri kose mwami, ndagushimira ko umpaye uburyo bwo kwamamaza inkuru yawe nk'umugore. Inkuru y'agakiza kawe, inkuru y'ineza yawe, inkuru yo gutabarwa, inkuru Mana nabonye Yesu we, ndagushimye. Ndagushimye Mana, urahambaye uri mwiza. Ubwoko bwawe buhabwa umugisha Mana. Urakoze Yesu, ushimwe. Ibyo waturemeye mwami harimo kukuramya no kuguhimbaza no kuvuga ineza yawe Mana. Ndongeye mpiguye umuhigo imbere yawe mwami, mvuze imirimo yawe uko nagusezeranyije. Mwami n'ibindi nibagiwe n'ibyibuka nzabivuga. Igihe cyose ngihumeka ntabwo uzareka kuvuga ineza yawe Mana. Ushimwe kandi uhabwe icyubahiro Yesu. Mu izina ryawe mukunzi mwiza Yesu nseze nizeye. Amen.